Ukuri nahise kubizi, nakubeshya. Ariko gako hari ikintu ngenge nkuhisha? Ntacyo. Si ubwo wambwiye. Ntabwo dukundana. Oya, njye ndabibona pe, uretse uzaba umbwira. Bize biteze. Fresh. Ko muri hano si umaze yo kwiga? Ese si muri fure? Ese muri furi kujya hanze? Ese free time si ukwinjoyinga nyine, urelakisa? Ata duhaye twaba turi gutera udustori, watubabara tu. Ntarebe nyine mujye mu ishuri, kuko nyine iyo ari free ntabwo biba bivuze ko ujya hanze. Free uricara ukaruhuka. Ntabwo ari byo bintu bizi. Namwe muzi ko nyine kwiga rimwe bifitiye agaciro, ngo nimwumva ntako mwanahigumira ntarebe. Nyine ndayakira nabi kabisa. Ntabibi. Turarucitse we. Ariko man, menya atabyumvaga. Ntabwo yabyumvise, uburyo atabyumvise. Ubwo uyu munsi nyine bana. Mbabwire rero mwa bantu, ibi bintu tubyoroshye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Cyane. Twebwe tugiye kugenda sikuru nyine twigombetse nyine ibyacu. Twebwe mwana biturimo, ntabwo bibarimo. Twebwe tuzi ibyacu, sibyo? Ntawe ubizi. Ntawe ubizi, dushatse twanakuyiviramo mwana. Muri make atagira umuntu tuvamo hagati. Nta birenze kabisa mwana. Shaka. Mugabanye ibintu bya free. Icyo cyizere bakugiriye ugomba kugikomeraho, ko no kuno nyine turi seriye kuyobora nyine, ntabwo ari ukudebeka nyine. Sha nyine iyo umuntu akugiriye icyizere ugomba kumwereka ko nyine muri kumwe kandi ukaba mu ruhande rwe, kandi tugomba gukora cyane nk'ikigo cyacu kugira ngo tuzatsindishe ku rwego rushimishije, dufatanyijemo n'ubuyobozi bw'abanyeshuri ndetse n'ubuyobozi bw'ikigo. Birumvikana bikomeye, ubu dukobwa twose tumeze ngo turimo turadutera. Sha, ibyo iyo ntabwo ariyo post, wenda ntabwo ariyo priorité, ariko nyine byenda ntacyo biba bitwaye, uretse ko atari yo ntego ya mbere pe. Nyine tugomba kuzatsinda. Mbese duhaye shameze neza. Uzaniye inkuru rero. Kagira. Iyo nkuru ni ukunyishyura. Ijyanye n'iki se sha? Wamenye ko impanga yawe yagarutse ku ishuri? Wow, ko Umva. batambwiye se? Yaje. Mwana we. Imanga. Ntabyo wamenye? Impanga yageze. Ntabwo nari Tujye mbizi ko afite kukwereka impanga ahantu pe. irahari. Yego sha, tugiye. Nagiye nahita mugira na chéri we. Yego, komano ritayari se. Afite impanga ivuka nziza nko kumurusha amahoro. Umugabo agiye guprofita. Uzabyumva. Mbura duwaye. Duwaye. Amakuru yanyu? Okay. Mwasimbuye abayobozi b'ubushize, urumva? Mwaragiye. Uri duwayene, nawe uri duwaye. Ngira ngo mwaba mwarumvisheho ikibazo cyabaye hano ku kigo cy'umunyeshuri witwa Tekara. Twacyumvise ko ntabwo tugifite amakuru ahagije, gusa kuri ibyo tuzi ko Fizo na Kekara bashobora kuba bafitanye ikibazo, kuko ntabwo tuzi icyo bakibiteye. Ariko twabimenya, tukamenya ikibazo n'ubwo bafitanye, tukamenya amakuru makeya. Ibyo ni byo nshaka ubundi nk'abayobozi, kugira ngo dufatanye nyine tugere ku bintu dushaka, ku ntego zacu, kugira ngo dukorane neza. Rero mugomba kwita ku bintu byose bigize ikigo cyacu, urumva, mugakebura abandi bana bakiri batoya. Nta bintu by'agasuzuguro mu kigo nshaka, sibyo? Nta kibazo, tuzabikora nk'inshingano zacu, kandi twizeye yuko namwe tuzabikora neza, nta kibazo. Okay. Noneho kiriya kibazo cy'uriya munyeshuri ndashaka ko mukigira icyabo. Dushaka ko nyine n'ubuyobozi bw'ikigo mwadufasha tukabikurikirana twese turi hamwe. Oya, ibyo bindekeye, twebwe turabikora kuko nicyo twaziye hano. Natwe turi hano ngo dufatanye turebe ko nyine ikigo cyacu cyatera imbere, yaba mu myigire no muri discipline, tukareba ko twaba aba mbere mu gihugu cyangwa aho tuherereye. Ibindi ni ukwita ku myigire, nicyo kintu cyabazanye. Ibintu by'urugomo ntabyo nkeneye mu kigo. Yego. Sibyo? Yego. Okay. So, mwagenda mugasubira mu bintu byanyu. Tukakurikirana tukaza kubireba amakuru ahagije, kugira ngo dufatanye n'ubuyobozi tukabwira animateri wacu ndetse n'ubuyobozi kugira ngo Nta kibazo, nizeye ko twe tuzabikora. Haramutse. Turaho, turashima Imana. Yego. Umwana. Uyu munsi nari namwohereje. Yego. Ndagira mbabaze nimba yahageze. Okay, umunyeshuri wawe ndaje nyikurikirane rero. Ariko ndumva ashobora kuba yagize niba wamwohereje. Namwohereje, none se hari ikibazo kirimo? Reka, nta kibazo gihari nawe. Sawa, nibyo nari ndagira ngo mbabaze. Sawa, murakoze. Sawa, akazi keza. Yego. Injira. Noneho umubyeyi wawe twari twavuga, sibyo, ambwira ko wagize ikibazo cy'uburwayi, ariko yari yambwiye ko yakohereje. Noneho kugeza mu hano amahoro, nta kibazo. Noneho ugiye mu ishuri, wicaye nyine, ufata amasomo y'abandi, ugende no gukurikirana ubuhamya. Okay. Umeze ute? Bimeze bite? Umeze neza. Ya, urambeshye wowe. Ni ukubeshya iki? Utari warambwiye ko ufite impanga yawe. Erega nawe urabyumva. Iki ntabwo washaka kubimbwira. Birumvikana. Urati ubwo si Erega yambeshye. wari uri mu bibazo byinshi mwana, nibagirwa kubikubwira. Iyo wakwibagiwe kumbwira ko ufite impanga muvukana. Ah, ko rero n'ibindi bizagutunga uzasanga ntarabikubwiye kandi byari ngombwa ko ubimenya, mbikubwira utabwiwe n'abandi se. Sure. For real. Ubwo ni byinshi utari wambwiye. Cyane. Wasanga muri batatu ukaba wambuka. Oya, gukoma si ubwo mama yawe ameze atari babiri. Ni babiri. Bitandera. Yitwa Gatoya. Gatoya. Ubwo irindi uzaba urimbwira gatoya gakuru. Gusa iryo ntabwo rihagije. Mbese ko wari waratinze kuza rata? Nararwaye, indwara yanjye yari ikomeye, ariko nyine kubw'Imana yaje kurushaho. Imana nishimwe cyane. Si ubwo kuki Utangiye kwisetsa, eh? Ya, kuki utari Musanzwe muziranye? Oya. Ahubwo uba warambwiye tukajya no kumusura twakuruhushya. Oya, ari igihe rega ibintu bitari ngombwa. Udasura ukumva uri kugenda woroherwa. Kuki se utakubwiye izina ryanjye? Ese ubwo byari ngombwa kuko Mana Ntabwo yanjye. nagukurura amatama. Njye mera ruhande mu perezida azagenda None se. urabamenya, azagenda urabamenya. Tumenyera. Ariko njye banyita Ishimwe Kigaba. Sisiteri wawe. Cyiza cyane. Cyaza wari Koko uzi nanjye. muri parike. Ariko nawe ntukansebye. Oya, turaziranye kuva turaziranye. Ushaka kunsebya ngo ngende ndashimbogo. Bago. Inyi. Ese mwamenyanye se? Nizere ko mbimenye. Nanjye ndi inshuti rata. Sibyo? Twese twavuganye natwe mu ishuri. Umeze ute se shu? Sha, meze neza nyine kubona. Amakuru si ya mama. Ese si kwa kundi utayobewe? Iyo cyaza nyine uko biri nyine ntabwo umeze nk'uko nasize umeze. Wakira nyine. Ni iki se cyahindutse cyane, iki cyiyongera? Ndebera nyashe uba Mana yanjye, ubwo nzira iki? Ariko gako ari njye nari nzi ubyibushye. Ibyo bintu byihorere. Uriya mukobwa wamubonye uwuhise iriya mpanga ngo ya Fabiola, igeze uyibona weho? Ariko ni keza kuva. Ni mwiza kumurusha se? Uzi ko wowe utanareba ye baba we. Mwiza ute se mwana? Ariko Thomas wagira ngo yaremye na marayika neza neza. Wasanga atari we ngiye kugwamo. Kabeza. Ahubwo ngo mva mwana, uriya mwana ubwiza bwe n'ubwo mu gisekuru mwana. Ese uramuzi neza mwana? Mbese ngiye turicarana namubonye mwana. Njye nyimara kumubona nabonye ko asa nka mama. Ese asha uramuzi? Unyimubona ngo uhita ubona mama. Ntabwo nzakunda. Umwana azahanyure tujye kumutura maze turebe ibyacu. Ese mwana wa mungu, Si ibintu tubigerageze byoroshye. turebe ko Reka tugerageze ajye amahirwe. wabikora ugasanga nta nubwo byakora. Oya, biri guteye mwana. Wa kabiri. Ubwo si mwana, dore nguriya turi kureba hatariho, dore nguriya. Kokoti. Dore urwana waraje. Oya kariya mukamwe amata kamwe. Wumva ufite ubwoba reka mujama kugireyo maze amurebe narangiza mukuzanire. Gusa aracyari na hano. Urizeye? Kaze muzane nayo. Natwe kumuzana ntacyo bitwaye. Ubikore nk'ibyawe mama. Ese ntabwo ari umuntu ari gushaka hariya wakigora ukajya kumureba. Cyawapi nta time mfite. Ntabwo abona umwanya wo kumureba. Cyawapi pe, ahubwo wakirangire. Sanari. Urabona biraba bimeze ute mani? Aramusana ngiye Davis ni mubi mwana. Ntacyo nzi mani namuzana ngenda bandise. Hanyuma utera ubwoba ushaka kwanga. Tayari. Ikibazo nuko yantereye. Hanyuma nibyo nizeye. Yo. Ndanze ko bibaye we. Turabura. None urwana ngo wagwana. Sinzi umwanya se. Cyo tugutumye. Bimeze bite? Cyangwa urabyishe? Wapi mana arambwiye ngo nataye mu ngafite. Ngo nyumvira. Nyumvira nk'umuntu uburaburizaga. Umva nyine arambwiye ngo nataye afite mwana. Uretse gato. Uragiye umubwira ngo ndagiye mubwira nyine ko ari umutipe n'iganje uri kumushaka ahita ambwira ngo wapi ngo nataye mufite nyine ngo sinzi utuntu ugiye kuba yiga nyine abizi ko yaje nyuma utuntu ugiye kuba ngo yiga. Cya mbere yuko ugerayo umanje gusogongera. Cyabyihorere mwana. Cyangwa amahano no murezi aragiye ashaka gutereta. Cyangwa ashaka kumwishiturira ariko n'umujyama. Nta muntu ujya boss wa genge. Sibyo utashobora kuzagenda. Ntabwo uri kujya boss wa genge wabaye. Sibyo waba ugiye wenda ugashaka gukora nyine nk'aho ugiye gutereta sibyo. Umva bro ubutaha nawe uzigeragereze kabisa.